Abakinnyi dukunda ndetse twakunze, usibye mu guconga ruhago, hari izindi mpano bafite ndetse kandi bagiye bagaragaza mu bihe bigiye bitandukanye, harimo impano yo kuririmba. Uno munsi tukaba twaguteguriye abakinnyi batanu bakomeye bakina cyangwa se bakinnye umupira ariko bafite impano zo kuririmba, na n'ubu ngubu bagikora mu nganzo. Wakwibaza, abakinnyi ni abahe? Bakiniye amakipe? Byinshi bibaza ibyo gusobanukirwa mu kiganiro. Mbahaye ikaze. Ku mwanya wa gatanu turasanga umukinnyi w'Umunyarwanda wakiniye amakipe menshi agiye atandukanye, na n'ubu kandi ugiconga ku buryo budasanzwe, akaba ari umukinnyi wakiniye ikipe ya APR FC, kuri ubu akaba akina ikipe ya Polisi, akaba nta wundi ari umukinnyi Byiringiro Lague. Akaba ari umukinnyi ufite impano idasanzwe yo guconga ruhago ndetse ageretse impano yo kuririmba. Akaba ari umukinnyi usanzwe ufite indirimbo yitwa Keria yaririmbiye umugore we. Akaba ari umukinnyi usanzwe uziho gutarama muri bagenzi be ndetse no kubasusurutsa, dore ko muri dressing room akunda kugaragaza icyo ashoboye, by'umwihariko mu bijyanye n'umuziki, dore ko aba aririmba indirimbo zigiye zitandukanye, aho byageze n'aho yikoza muri studio maze akora indirimbo umugore we yise Keria. Tukaba twamusanze ku mwanya wa gatanu. Mu mwanya wa kane turasanga umukinnyi w'Umunyarwanda, akaba ari umulegend wabaye kapiteni w'ikipe y'igihugu igihe kitari gitoya, aho yaje gukinira imikino igera ku 100, akaba ari umukinnyi wenyine ufite ako gahigo mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Akaba akiri mu makipe menshi agiye atandukanye arimo APR, Young African, Azam, AS Kigali ndetse n'ayandi. Akaba nta wundi ari umukinnyi Haruna Niyonzima. Akaba ari umukinnyi wagiye ugaragaza impano idasanzwe yo kuririmba, dore ko yaje gukora indirimbo n'umuhanzi Jay Polly, aho baje kuyita Wicika Intege. Akaba ari umuhanzi usanzwe ukora injyana ya hip hop, aho mu bihe bigiye bitandukanye yagiye agaragaza impano yo kuririmba yaba muri bagenzi be, dore ko nawe yakunda kugenda bataramira binyuze mu njyana ya hip hop, abakinnyi bagenzi be bakabyishimira ku buryo budasanzwe. Dukomeje, ku mwanya wa gatatu turasanga umukinnyi ukomeye cyane, akaba ari Umuholande wakiniye mu makipe menshi agiye atandukanye arimo ikipe ya Manchester United, ikipe ya Lyon mu gihugu cy'Ubufaransa. Akaba nta wundi, akaba ari umukinnyi Memphis Depay. Akaba ari umukinnyi wagiye ugaragaza impano idasanzwe yo kuririmba, aho mu mwaka wa 2019 yaje gusohora indirimbo yise No Love, akaba izina akoresha ry'ubuhanzi akaba ari Memphis. Akaba ari umukinnyi wagiye utangaza abantu benshi bagiye batandukanye bitewe n'impano idasanzwe yo kuririmba yifitemo, dore ko abakinnyi bagenzi be bagiye bamwishimira ku buryo budasanzwe bitewe n'uko yagendaga basusurutsa ndetse bakabikunda cyane. Tukaba twamusanze ku mwanya wa gatatu. Ku mwanya wa kabiri tukaba tuhasanga umukinnyi ukomeye cyane wakina ikipe ya Real de Madrid, ikipe ya Paris Saint-Germain, ndetse akaba yari kapiteni w'ikipe y'igihugu ya Espagne igihe kitari gitoya. Akaba nta wundi ari umukinnyi Sergio Ramos. Akaba ari umukinnyi utangaje cyane usanzwe ukora injyana ya pop, dore ko mu mwaka wa 2016 yaje gusohora indirimbo ye ya mbere yise Siberasi, dore ko abakinnyi, abafana ndetse n'abatoza bagiye batandukanye bagiye babyishimira, ndetse kandi bakomeza gutera imbaraga zo gukomeza gukora umuziki we, dore ko ari umukinnyi wagaragaje impano idasanzwe ndetse n'ishyaka rikomeye, by'umwihariko mu gice yagendaga akinamo cy'ubudefanseri, dore ko by'umwihariko abafana ba Liverpool ari umukinnyi utazava mu mutwe wa n'aka na gatoya. Akaba ari umukinnyi usanzwe warigaruriye imitima y'abantu benshi bagiye batandukanye, haba mu kibuga ndetse no mu muziki. Tukaba twamusanze ku mwanya wa kabiri. Ku mwanya wa mbere tukaba tuhasanga umukinnyi wakiniye mu makipe menshi agiye atandukanye harimo ikipe ya FC Barcelona. Ikipe ya Paris Saint Germain, akaba nta wundi, ari umukinnyi ukomeye cyane, Umunya-Brazil Neymar Junior dos Santos, akaba ari umukinnyi uzwiho gukunda umuziki, dore ko yagiye abigaragaza mu bihe bigiye bitandukanye, aho asanzwe akora indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, aho kandi yagiye atumirwa mu bitaramo bigiye bitandukanye, aho yagiye asusurutsa abantu mu buryo bumwe cyangwa ubundi, dore ko abakinnyi bagiye bakinana mu bihe bigiye bitandukanye barimo Lionel Messi, Suarez ndetse n'abandi, aho bagiye bishimira ndetse aho yagiye abakundisha umuziki ku buryo bumwe cyangwa ubundi, aho yagiye atwara n'ibihembo bigiye bitandukanye, aho Neymar Junior dos Santos, aho umuziki yagiye atangaza abantu benshi bagiye batandukanye bitewe n'impano idasanzwe yo kuririmba yari yifitemo. Ngayo nguko, ndizere ko byinshi mutari muzi ku bakinnyi bafite impano yo gucuranga ruhago ariko kandi bafite n'impano yo kuririmba. Mwajya mumenya byinshi kuri uwo mutari muzi. Bye mwari muri kumwe yari Izayi, muza kandi kubifuriza amahoro y'Imana, muza kandi kubitsukana subscribe, like, comment na share, kugira ngo tujye tukugera tubane mu biganiro byinshi biri imbere kandi byiza. Naho ubutaha, ciao ciao.